icho mbega marira mbega gahinda sinkiryama mbona ibitotsi mbega icho narababaye n'ubu ndababara ni fekaf ntabwo ibyo bintu byawe muri uru rugo ako birahiriye kandi anti mukobwa we numva ahubwo ari ako se mukaburane nabantu mawe mostly the voice well you know ndiyo kintu cyo nyine kumbesho oya I said I missed amyinjira gutya mu maguru barafatana barafatana bakazajya bavuga ngo barakundana ahubwo ngiye nibajije bakundanye ryari mabuja rwose ngiye none nageze aho ndavuga ati uyu mwana ni ugusuzugura anti we ku buryo akorera ibintu nk'ibyo mu ibyo bintu uri kuvuga byabaye cyangwa ni ibintu none ubu muri saro navuze kuki batagiye handi wenda muri kakazi ko hanze tujya dushyiramo amakara iyo gaze yashize ndavuga se uyu mukobwa iyi mica azanye ndavuga ati ubu nanjye araje ayinyanduzeza mudaza mudasinze abantu b'abagabo ariko ni nkomeza kujya mbireba nanjye ejo n'ejo ubu ndahari umugabo ibintu by'abagabo nabyo genda umuhamagarire nadaze hano aho yatavuga ngo ninge ubikubwiye muhamagarire muhamagare genda umubwire ko mushaka cyana bonye akarishye najye kunyikubitse mburana nawe ese ubwo nagira ngo ninge wabivuze kandi azi ko nta muntu urumva ko umwihamagarira ari cyo kintu kiri butuma atamenya ko ari we wabivuze ukamubwira wenda ko ariko ntabwo unyobora ndakuyobora genda umubwire ko mushaka mabuja n'umubwire ko ninge wabivuze utasa gutuma ambwira nawe wabivugiraga ishyize ko mba ndagucungira ko nkagaruka Nadi. Nye, anti waje cyarise. Ngo nyinse. Grandchild. Ukase nko. Sigaro baye inkumi ku buryo ibintu numvisha ari byo. Ibicyumvisha anti. Urumva waramaze gukura cyane ku buryo usigaye ukoreye amarorerwa nk'ayo numvishe. Aya ese nakoze kandi. Ese uzi ikigero urimo? Uzi neza ko ugomba kwitonda? Nakoze iki se? Ninde muhungu ngo mwateruranaga mwasomanye ngo mwagize gute? Yego. Ngo mwana mwugira mute? Ibyo ni ibiki noneho numvishe mu matwi yanjye? Nawe se byabikuye. Anti kuba umuntu yaje kunsura havuyemo ibyo bintu byose uvuze? Gusurwa se nabyo ni ikibazo. Mugatinyuka muri saro umukozi areba ibintu byose. Ugatinyuka akora amarorerwa nkanjye. Anti njye. Ubejo ubundi urajya mukuru wanjye azaba ambwira ko nakwigisha uburara. He? Ubejo cyangwa ejo bundi uzi neza ko bagutera inda. Anti kuvuga n'umuntu ni ikibazo. Nimba umuntu yaje kunsura tukaganira gusa agatara ikindi kintu nakoze. Ndetse nimba kuza kunsura aha ngaha bitemewe basi ariko ntabwo wari warabimbwiye. Ikintu cyo gusoma nango cyo gukorana mu mabere ngo cyo kugira gute. Ibyo bintu uratinyuka. Anti egukomana yanjye. Njyewe nadi urumva nasomana n'umuhungu. Ubu wabona wari wambaye ubusa kumwe kwawe. Gusa ubundi ibyo bintu wabikwiye. Kandi wabona ari wa mukobwa ngo neza mudabikubwiye. None uba wihishe se? Arambeshyira. Ariko urumva njye nasomana. Anti uri kumana ntabwo nakubeshya. Ubwo ni uriya mukobwa nteranyije. Zamu! Zamuda! Murebe uko aza yigize. Shaka umukobwa nawe bivuze kuri iki kigeragezo. Anti amubwiye ngo iki? Hakuba umuzabana gutya muhora mushondora mushondora. Egera hano susubiremo ibyo wamubwiye. Ngo bamuriye biki harya? Mbwira. Ko utavuga se? Dore ngo rurigira. Ngo byagenze ute? Ese ni ibintu uba wahimbye? Kuba nasuye anti nasuye simbi yakanye. Ariko ibyo bintu byose arambishyira. Njye numva nabikora. Nawe jya ukizwa. Wenda kari uko wakoresheje ibintu by'indimi natize. Nkaba ntibuka byose. Noneho basomana mu rundi rurimi. Basomana mu rundi rurimi. Bonse mu zihe ndimi. Kari uko se nabonaga yateze ijosi. Atega ijosi bararisoma cyangwa bafite ibindi basomye. Ijosi. Bararyoma. Anti imuko. Umva. Ugende gake. Ndakubeshye. Ese zamu. Ubundi uzi icyakuzanye ujya ukibuka. Arakizi se anti. Ese wabareba gurihe? Urungurutse nabaye. Inkono zigashirira ibiryo umuntu agahora arya iby'amakara ngo warungurutse. Uburunguruka ubushinzwe kurunguka. Umva ye ngo. Waje kurunguka. Ntabyo wakoze. Njyewe. Kuma naje kusema ngo amuhe mugabanye urusaku muri nonzo yanjye. Ntabwo wademe. Nyine yashe ko siye zadusoma. Dore mabuja. Amasari yahindutse uri kwireresha nk'umuntu. Ahinduka iki? Bari kuniga.
Vani gahe ako uyu mukobwa sho nzakwica nje mabuja nawe amagambo ah mabuja nari kukuneranya aho nakino nge navuze mabuja nawe urambeshye nabyo wambwiye uyu numukozi mfite numuntu nigiki ubu nago nari kwishyiramo umwana wa mukuru wanje siko akwiye nakugira ngo yambwiye ibintu ukandakarira ariko nawe usubira mu bikoni bya wiruka anti nkubwiza ukuri uyu sumukobwa ufite nabye yambwiye ariko rero nawe ugomba kwitonda muri ibyo ngibyo anti ibyo ndabyumva nziza ko ibintu by'abagabo bahora baza bagira gute oya anti ibyo ndabyumva ariko avemo ko kabije kuba bansuye bansuye nago nigeze imbyaka anti mukwi nago nakubeye zitonde zitonde uramukobwa rero ubuse nzamukorera cy'akazi kanje kwagakora neza nakibazo ariko ibigamba fite guhimba kugira gute anti hangana ubwo se nta gushunje nkuzana iki cyo kurya ya nari kandi cyo nshaka cyo kunywa cyameze neza naze bra muntu se se wabonye aho twaravanye ati sinakubwiraga se umva tangiye kuza pe usigaye cyeye sinakubwiraga ko na bishimye kurugo mabusha kuri iyo ngingo mwari muvuze ngo uramusora arahunga aho ndorera none ubu yaza nange ndabizi mbasa ngo nabimbe ibyo byumviye he ibyo byumviye ariko ubundi urumvugira amazi mubivu umuntu akubuza kumviriza kubuza kurari ku munwa n'amaso narindi kwirengera numva binguye mu mata uyu we mo uzi kuno nabimenya njye noneho ngiyewe ibiki ibyo ukuna humura twarahuruye nange numva arahumura yari yambwiye ngo aranyera 5000 ndi kumubwira inkuru zawe zikuno ngo pfuma guza kagira inkuru rero ngo ino nyegera nadi oya genda icara hano Icara sima kubwi. Icara hano uzumbwirizo nkuru. Ibyo nchobora kuba ntari. Nyine icara uri icara ni wicara. Icara ya nyine ukomeza uvuge. Biranci. Ibiki? Vayo wicara. Hey, dore dore dore. Vayo ni dore kanzu byawe babinu. Ngombe iki? Uri mu biki tangiza ihe? Ngo yaguha ngo wavuzgaga ibiki? Mabuja byaranci. Ibiki? Ibiki ariko uzaneza rubandu neza bavandimwe neza abantu bose ubundi wowe uri igiki cyangwa ahubwo ni wowe upfumura ukaba warandoze nabasha kugusohora muri uru rugo ngo wagize gute ngo nibuka neza niba narabifuse uyu mungu uyu mudomo wawe Chikwi ibi ni kini noneho njya kuzinga igitwi cyangwa ukuntu yumviriza nibyo zaza gushaka kugeza ngo nate navuze ko wansabye ngo mubwiye ko mfumagura mfumagura aho gapfumurwa n'imiko yirirwa uvuga se abantu bose sikababwira nange mbara bwa mbere siko yambwiye wabona tenura gusaba ibwiye wabona n'abantu bose rikagenda babwira navuze ngo napfumagura navuze ngo ratereke narayimenye ngo ratereke naragutererekeranye naragutererekeranye wowe kubundi ubuyi ni mana yandi ubundi ubuyi ni yanduze ngo mwebwe nago mwacikwa mukavuga muzingira ikitwi cy'amugure mwabuja nago mwebwe mwacikwa mukavuga uzacikwa yere ku munota wa mbere uhere kwa kabiri uhere uhere ku wa mbere kwa kangahe ucikwa ibintu byose usigaye wito nge nari ndi kuvanga n'umukobwa mwiza w'inzobe uzabimubaza iki cyo cyo natakivuze ndi kugutaka nta kumaguzora mutakaga nyine iki aho mu kibi nuko utaza none se bibwiye kuko abaye se nge n'amaso yuko nirirwano mu nzu uri gatumwe barakunumye ubanze ufite wakunumye wowe ariko se ndi kumunazira ubusa mabuja nagupfuma uvuga iki wajye ukora ibyakuzanye nguterekera nako naguteguriza ngo nago ngirane amasaha n'ututu nshaka abandi mba ntwanye mureka mureka udashaka kumwisha ukazamukubaza nta nindi uvuze kwica hano Mvuze ngo akira abandi bashyira. Mvuze? Mvuze ngo iki? Ubu uragira ngo ni iby'ivumvu. Kandi kuvuye yagera hano mu nzu. Ndakwiyeranya na ubundi nirana. Nijya kohereje kujya gutanga amakuru. Nijya gucajinze ngo ube radiyo. Umva muko ndakwiyamye. Mwawe warashura unyanduza kandi nari ndi umwana mwiza mbere. Umva magurukira mu ntebe, magurukira mu ntebe. Abijane ntunyirukane. Sohoka. Unyirukane uzasaba imbabazi kugeza ryari uzasaba imbabazi kugeza ryari igihe wahereye umunwa wakunaniye wagira ngo uwanye ahubwo nibo baguterekereye baguterereza ibitega banyeretse 5000 uhembwa ngahe wowe
uhembwa ngahe hano uretse kunyukana yanyemereye nandi ngo yakwemereye nyanyemereye andi yarambwe ngo nta za minote bizire noneho nicyo kimugenza hano mufite ibyo muri kuneka mufite ibintu muri mo ya nabyo ni njye wamubwiye ngo reka nkwibwirira ibibera mu nzu wabivuga kuvuga ibibera mu nzu ni mu nzu kwa so kwanyu wamubwiraga ibibera mu nzu birakureba kwa mabuye gutambuga ibyo uko boza amasano umubwira ibiki wowe birakureba nzagukingirane uhere mu gikari nibi nacika nzajya mvuga ibyo ngo nge mu munsi ziko nshobora kuzashaka umuzamu kagereka guhura nabo nyeya ejo akundi musazo wamukuye hehe ese wavuze niba utari muzima nka zakuvuza muzima penduzo urumva wuzuye wowe mu mutwawe haruzuye cyane ibyo bintu uhora uteze nzabikuvanemo ntabwo idini ribyemera aha se ni kwandera ni kwa shehe hano waje maze ko ngenda mu isilamu ntari umukasi utagiye gukora mu basilamu urumketse nimba kugira amagambo ari idini wakaba ari umunyamahanga oya ntabwo idini ryacu rigira amagambo ni iby'amagambo dusebereza idini ubwo se si uri sebya urabona atari wowe uri sebya se nta munwa tugira wallahi umva guhera uyu munsi ngiye gushaka uburyo bwose mbona umuzamu uzongera uhure n'abantu hari amafaranga yanjye no guhaha nzajya nihahira kugera ku cyane amafaranga yanjye ataga ako mabujije ikintu kibiteranye na kivumbuye n'uyu muntu wazanye hano kandi nzakwica ngiye nukamvuga na Diave biterana amagambo n'uwo muntu mukanya abagira abantu ngo uricana ngo umwice se nabivuze ngo ngo arica nabivuga ngo si wubyivuge ngo uzabivuga urumva ufite gahunda yo kubivuga kereka nshinzwe antuzi ko wagira ngo uyu urugo rwawe rugize karayesi nimba atari indebe nk'abasazi wakuye basi nk'uko warugize roki nibahoze bagupanda ngaho ngene nge ndakwiyana ubundi iki kintu ntabwo umuntu ngo narugize ikizamugwaho noneho afite kunahimba inkuru ukajya aho kozara n'abantu genda genda ndaje mvuga ntibyanjye nawe uyu munsi ushobora kutarara hano oya ushobora kutarara hano kuko ntabwo uzahinduka ntabwo uzahinduka uwamubona yirebeshwa n'ubwisuke njye nyizanye ndakubasira noneho agifu ahako nako ugifungura wavuze amagambo ugifura nawe uzi umuturage noneho anti yazanye ashobora kuba atangiye kuvuga nahise mbona tumu kugende ubwo ugiye kureba aho uhagarara wumvirize kumviriza byo n'indwara agira barabigutereye niyo wamuvuza mu bitaro akamaramo amezi icumi indwara yo kumviriza ntabwo ngo basi mu bitaro ugiye wumve ko ngiye mutaza kuvuga ngo nongenda kumviriza mushake n'ibindi bintu byose mushaka bitwa n'inkoto niko se nabi wagira iyihe nama usubije umukozi nunze atavuyemo kaza akazi ahubwo sinzi pe none se wagira ngo ni maneko bakoherereje kuko ikibi yabavugaga ibiri aho gagenda kongeramo umunyu akaziyongeramo amagambo n'ibitabaye akabishyira rero umva ikibazo ngize ubusura mutipe ni yaba ari maneko oya anti nawe rega rukuntu nyine nawe ubuzi ushaka gukunda umuntu ugatangira kumushaka amakuru nose anti ubu ibyo bisuzi ko ariko bigenda yuko unze umuntu uhita ajya gushaka amakuru kugira ngo umenye umenye ibye nyine kujya isubize ku buryo aca ku mukozi koko sha ati ngende uba nta kibazo kirimo nyine ubwo niko we yarabonye hafi se bahuriye he na kiriya ariko umuntu uriya mukobwa yoroshye ubu se muhamagare mbimubaze ati kwimaza ngende umva atari ngombwa kuko ngende abizi iyo umuntu yagukunze agushaka ibyo ari byo byose amubaza buri kimwe kandi uriya mutipe bwa mbere yigendeshwa hano yarambwiraga ngo yari abizi ko mari urumva ko bashobora kuba barahanye na nimero umva ahubwo mubwire inama wowe twakorera mu koga telefoni ye uri kumva tumubloke muri mushiri wawe uzashaka ukuntu umucunga umwake telefoni ubloke nimero za zamuda uhita uzisiba na zamuda uzisibe noneho ubundi zamuda gutujya kumutuma guhaha ntabwo tujya kumutuma guhaha keretse ibintu tuba tuba twabuze umwanya ako cyarashe simbizi ntabwo tuzabigenza ayicazwa ayengeye mabuja agiye ati ngo reka nice umuntu imyaka yawe ni uko agenga watangira ubwire rero suri kwinjira ibiki ngo nzi kuvu reba hano umva utankinisha ubu ngubu nta bintu by'imikino ufite ngira noneho neza tangira inkuru wamubwiye ngo bankoraga iki ntabwo mabuja se wabonye bari kunyonga njyewe mabuja na seza avuze ngo umunwa nkugabanye ndavuga iki ndakumena ngira neza wowe nari kunyonga ngo ngira ntabwo navuze kukonga navuze kugukomba ibyo se bitandukaniye he wanjijiwe ninde sa nkomba navuze nako kugusoma gake basomye gake hehe ako ukora basomye gake hehe mabujaru bwahari wabinyemere sinakubonye wowe nari kunyonga
kunkoma nago hari yabakuba kwegamisha cyarankabibona bari kunkora iki ntacyo nzi umva nkubwira ngo reba hano ubonye bari kunkora iki umva ubundi maze nkubwira bakugize kamera y'uru rugo umubuza uzana hamagambo nge nukayanzanemo uriko nyumva neza umubuza uzana hamagambo nge nugakora iki Wasa ndwara mugutumye kwaje gukora akazi no gufura ipangu waje hano kuba kamera yirwe kamera ibiruberamo umuntu yabatavuga ubwo ibyo bintu bigakunda eh babuze ibyivuga uyu hera kuri ibi byende wambara ibyo ubiririmba uvuga iki wambaye bakita iki ari byo uzazuririmba ndakwiyamye uri kumva nzongera naba nabikoze naba ntabikoze nzongera kumva mvuze inkuru nzongera kumva wakoze iki aho mera naho ngaho nkubwiruka ngakonsubiza nzongera kumva wakoze iki kumba gusufashwe nibya nzonje kumva wakoze iki sikaza washinzi kuvuga ariko mwebwe ndakubwira ngo subiza uvuga aho bidakenewe subiza nzonje kumva wakoze iki kenda kumena nzonje mire kuranga subiza ndongera kumva wakoze iki nakuvuze aha ubu ngo ndarasobanukiye nzongera kumva uvuze na demokanwa kawe ngo nakoze iki nakoze iki naba nabikoze ntaba ntabikoze ntago bikureba uri kumva ubyakuzwe nkigere ntago ndimo uri kumva neza cyane wabyumvisha ngo haguru kugende mucecu cyaho sugende kandi wumva na cyaho ugende simba imbere ubu nkurusha imyaka kogas karuka imana akugire neza ukagukira mu bakire ntabwo tunganye imyaka amagambo arayongeye kandi nkubujije nabikunze nikoze ndi kwibaza ikibazo kimwe rero kiye kibazo se ikiye kibazo ah ubugiye guhita ujya mu bitekerezo byinshi wapi na bitekerezo nyigira ngewe ejo na indonda tekereza ku kintu kerekeranye no kukwambika impeta aka kanya Nesugo mbaye ikibazo kirimo erega tumaze kugera ku rwego rushimishije ndabeshya Rushimishije ariko nimeta nawe nimuragira ngo nyumve Hano rwego rwiza rushimishije kwa kumva ndagukunda urankunda tumaze kubikonfirma twajyanye henshi twaganiye byinshi uzu buzima bwanje nzu bwawe numva icyo gihe numva icyo gihe ahubwo ndo ndibaza ikibazo kimwe Unyumve neza ntabwo nshaka kukugisubiza mu bihe by'inyuma ariko urukundo ngukunda numva ibintu byose byaba bishya kugira ngo nawe wumve ko uri kumwe n'umuntu mushyashye kandi ugomba gukunda mu buryo bushya guteze uburyo kimwe n'iki ntarakomeza uzi ukuntu useka neza rini neza ne oya birandyohera iyo nkubonye useka gutyo ok karagaciye muri kamubwire nashaka kwandika impeta ako ndibaza nzakwambika impeta ejo y'ingiyi nishyira ibyo bintu by'impeta ubundi byo bigezemo twabaye biretse ngiye ndumva twaba twihuse kandi twaramaze kwemeranywa ko dukundana kandi tuzabana Shirinde wambwiye ko ugomba kumara ibikomere nago rero si bikomere wawe bimaza akakanya nicyo gihe cyo kubikumara noneho mu buryo bwiza Ye nago biromuka neza Bizi ko uraye hano harara hano uzino no kufita uburinzi ruhande rwawe kuko urabizi neza umugabo no mutwe w'urugo umugore akaba umutima w'urugo niyo mpamvu nago nari nzi ko ibyo bintu by'impeta bizahita bibugo se yaba byihuse pe sukamba ko twabana gutyo gusa Asi shere ubwo rero n'umwinyambika uzayambika hano e rwasabayize twatarana oya shere ndagukunda urabizi hano icyo ntakora ku bwawe nago iyi ngiyo byakunda nago nayikuramo shere nago byakunda shere tega amatwi mubwire iki ndakumva ariko ntago nayikuramo reka nkubwire ikintu kimwe urankunda
Urabizi ko ngukunda. Nanjye ndagukunda. Ariko twiyemeje amateka y'ubuzima bushya. Kugira ngo urukundo rwanjye urwumve neza. Urwumve uko bikwiye. Kandi urwakire birenze uko wakira izindi zose. Nuko nanjye nkora ikintu gishya kandi gitandukanye. Icyo umutima wawe utigeze wumva, icyo umutima wawe utigeze ubona, ndetse n'ibyumvira umutima wawe utigeze wiyumvira na rimwe. Reka tube bashya. Shiri ndabyumva ariko biragoye kumva ko nakuramo inometa kandi ubizi neza nawe ko ifite amateka. Uri wabona nyikuramo na rimwe? Joanna. Uri wabona ngerageza kuyikuramo siko no koga nyugana? Joanna. Basi mu mwanya mbitekerezeho. Nzareba nimba ushobora wenda gukuramo iyi akaba ari yo wongera ukanyambika. Ok. Uremera ko nzakwambika impeta? Wenda no matter what ariko urabyemera? Ibyo byo ndabyemera kuko umuntu w'umugore wabaye umugore nyine agomba kuba yarerekanye byose. Ariko nyine tuzabivugana. It's ok, ibintu ni gake gake. Uri twahugiye mu mameta mu biki nawe rero nta no kunyibutsa ngo umwakire. Ndanagakise. I think you have wine. Bring wine. Sini yashize mura. Kandi kureba. Ndabizi ejo nitwayize nyise ndabizi rahari. Wa uko kubanza yima kambeje ko ari umusilamu. Seriously? Kandi kureba. It's ok. Mm-hmm. Yes, daddy. Wirote uramoro. Nanjye mize neza. Rero twihuse daddy ndi mu nzu ya wa mwana. Ndagira ngo ubwiye ko misiyo yacu mbona iri mu nzira nziza. Kandi nshobora kuba ugiye kugerwaho. Urabyumva gute? Wowe urambwira indi nzira wenda ashobora kuba nacamo ariko gahunda yo ni gahunda. Ok, daddy. Tukabya nk'icyumweru. Aracyabifite mu mutima we, aracyabifite, aracyabitekereza cyane. Reka tubikore gutyo, daddy. Thank you.